reka nkujyana inyanza. Inyanza. Ushubi inyanza ya Butare se cyangwa inyanza ya Kicukiro? Inyanza ya Butare. Ereka inyanza nebyiri. Inyanza ya Butare. Habaye iki se kandi? Gitifu ko yarasakageza ko gukubita abaturage muri karitsiye. Ngo umuntu utavuta muri cyangwa umuntu aragiye nyaka ne kicigage bakagirana amakimbirane. Uyu mu Yesu umeze utya. Ni nk'inyamaswa mu ishyamba. Nimba wicara ngo abaturage bavuze baramaze. Gitifu w'umurenge w'ahantu bita Kigoma. Kigoma. Mu butansinda bwa Kigoma. Abaturage bagize batya. Bavugisha TV 10. Undara babwira umuntu wese wavuganye n'itangaza makuru. Ngo tumufite muri systeme. Ari muri systeme nta na service tuzongera kumuha. Ati nizere ko ibibazo mwabwira abanyamakuru ubwo babibakemuriye twe nta kindi kintu muzongera kutubaza. Biriya. Nabyumvise. Hari umuntu wigeze kumva ati numvise iyi nkuru amabere yikora tose. Hekoze. Nuwigeze kubivuga. Aba bayobozi. Noneho tuzabigira dute mwoka byawe. Mureke rero mbabwire. Nyamara sinzi icyo turi kurwana nacyo. Tubwira abantu bayobozi. Kuko tuvuga umunsi ku wundi. Muyobozi wicaye watowe n'abaturage uriho kugira ngo bafashe. Ariko hari umuturage wanshimishije kabisa. Uri wavuganye na Gitifu akarikodinga akamurikodinga urumva oya nanjye mbifita ndabifite da arimo aramubwira ati mwebwe ubu muri muri systeme n'ukuza twabona ifoto yawe iri muri abo bantu tayari kakora ariko nashimye meye ukuntu yabisubije nago byakabaye birangirira hari ariko uzi yakayavuga ati umuntu Gitifu azima service nge wazampamagara uretse no kukwima service Gitifu wavuze ari amagambo nti yabagihagaza imbere y'abaturage mamo y'Imana yakabaye yakabaye yaranditse ibaruwa imwe yegura ni yegure cyangwa yegura akazi uzi uyu ni ba Gitifu ES ni ba ES uyu mu ES umeze utya ni nk'inyamaswa mu ishyamba. Nimba wicara ngo abaturage bavuze baramaze batavuga abaturage bari kugukira mu gihugu cyabo abaturage utera ubwoba nibukwiriye kuba uyobora nibukwiriye kubuvuganira umuturage nimba ari kuvugana n'itangaza makuru ni byiza ngo muri kwimeninda kuko bari kuvuga ibitagenda neza ngo bikemuke inshingano z'umuturage uretse no kuba uburenganzira ni n'inshingano z'umuturage gutanga makuru ni inshingano ugatanga makuru mu rwego rwo kugira ngo ikibazo gikemuke akuzika aba bayobozi bigize inzererezi neza neza oya ntago bigize inzererezi uyuwe ni inzererezi takurahiye da ibintu udashobora bavugishije abantu bavugishije itangaza makuru baramaze uzi ko kuba bavugishije bituma nabandi babyumva banabyirinda. Muturage ufite uburenganzira witerwa ubwoba n'umuyobozi upfa kuvuga ibibazo bihari kugira ngo bibashe gukemuka. Utagamije kugumura abantu. Tanga makuru. Reba nk'inkuru tugarutseho z'abayobozi badashobotse muri iyi minsi 3. Bwa mbere twavugaga kwagurishije ishyamba rya leta. Amafaranga akayabika. Twasanze ko kugurisha ishyamba atari ikibazo. Amafaranga akayakubita umufuka we. Ejo tuvuga kuri baba Gitifu n'abasedo 10 bariye mituweli z'abaturage. None uyu nguyu nawe abantu bavugishije itangaza makuru ngo na service bazongera guhabwa. Uyu mu Gitifu dore yuko ibi biruba mu byo biro wicayemo ni inzu yawe. Ni byaso yabyagenze gute? Bakwiriye kumwirukana cyangwa agasezera kandi ntibazagira handi bamujyana. Nta gakwiriye gusezera bakwiriye kumwirukana. Hari ukuntu Leta ibashyiramo imiyaga bakabimura uyu muntu washyize iterabwoba ku muyobozi ku baturage nagende nabo umuturage bisanzwe nawe nihaboneka ikibazo hazaza itangaza oya aceceke nkuko yashatse kubabwira wicecekesha abaturage bari gutanga amakuru bari kuvuga ibibazo bihari kugira ngo bikemuke ariko biratangaje kubona meya w'akarere ibyo byose yamaze kubyumva ko Gitifu yavuze gutyo ntagira ikintu avuga imbere y'itangazamakuru meya buriya afite ubushobozi bwo kwirukana Gitifu buriya se ntabwo ufite sindi show turashaka kumenya mu buyobozi ninde wemerewe kwirukana Gitifu w'umurenge ni akirwa hate atorwa nande kuko ba Gitifu baba bazana mu envelope ntago batorwa ahubwo turashaka kumenya envelope yaje mu uyu mu Gitifu ninde wamuzanye
Gitifu yangajwa nande kwari dufite Gitifu Nyarugenge wari waratuzengereje tukicara nk'urubyiruko twumuhe murenge turabije yambabarira oya uvuge menye Nyarugenge cyo kumuvuga ariko yaratuzengereje atashaka kumvikana n'urubyiruko turicara turuvuga gusa uyu muntu utashaka kutwumva nk'urubyiruko tumubwira ibi ngibi akagira gutya kuri imodoka tuzashobokana nawe noneho yarabakomatanirije uyu mwari cyaye turamwirukana mwaramwirukaniye uyu yarabakomatanirije kuva kuri Gitifu wakaga utugari ubwo ni ba Gitifu bahogwa gari na ba sedo na ba mudugudu ewan bose ubu ngubu no gutanga tanga hunyuze n'induru gusa kuhakata abaturage batanze amakuru ntibikwiye mu gihugu keretse ahubwo batanze amakuru y'ibihuha umuntu wese wavugiyeho bagiye muri gereza we hi wanyu ni hehe umuntu wasigaye ni gye wasigaye kandi nanjye baje nyishesha kuba nyihani ibyo kuvuga ngo umugitifara aho bica bakora baramufata bakamwimura mu wundi murenge cyangwa akajya gukora mu kandi gace katari muri uwo murenge kuko nitegeye twari dufite umugitifu waragendaga akakubwira ngo amasama amafaranga abiri nk'igisigati nari maze imyaka igeze kuri itatu kuko byabaye 2023 hari serivisi nirukagamo guhera 2020 yari yaranye nagenda kandi ati funga umuryango uzumbwira ikibazo ufite ese nifunga umuryango imyaka ibiri nyirukaho icyo gihe mbi mbabura hana mugani yashakaga amafaranga se cyangwa hari ibindi yashakaga uretse kuvuga ukuntu byagenze hanyuma umunyamakuru bita na Kirisimana Pacifique yamaze amezi abiri kuri Adadisi ahita asezera ati aho iwanyu sinzahagaruka reka reka sineze kuzahaburira ubuzima ati byagenze gute urumva yarangije igoza ndetse tubonye umunyamakuru ni nabwo bwa mbere yari ahari harimo umunyabuzima wagendanye n'uwo munyamakuru hakazamo umuhungu wakoraga muri karitsiye hakazamo umutwara sibo Gitifu ko yari afite akagezo ko gukubita abaturage muri karitsiye ngo umuntu utavuta umuheta w'umuturage nyakane k'ikigage bakagirana amakimbirane yamaze n'ibyumweru bibiri kuko umuntu wavugiye kuri iyo radiyo wese yafunzwe ibyumweru bitatu umuntu batafunze nta munyabuzima kandi nama ku murenge baramuhagurutsaga bakamugayira mu bantu ubwo nanyumva barazaga bakankurikira meya yakoranyije inama mu gihe gisanga nk'ukwezi umunyamakuru ahavuye arangije agaya uwo Gitifu mu ruhame ariko arangiye avuga ati rero nk'uyu nguyu ntabwo agomba kuyobora muri kano gace ubwo aka kanya tuvugana bamujyanye mu murenge wa Ruhero undi Mugitifu nawe urayobora muri Cyukore ubwo ni akagari ka Rukore icyo we anyitwa yajya gushyiramo akashaka kukubwira ngo nazanywe ngo n'umuyobozi mukuru ariwe Paul Kagame yabigiye nk'abantu batatu akatanya nuko nababaye ngo bavuge koko kuri radiyo bibarirabo ariko iby'abayobozi ntihatari keka mukenyarukiri ese ntiyabaye ikigera eme yagiye kubwiriza ubutumwa bwiza aha turi kumwe imana ifashe neza banyu nziza urakoze cyane mwamikazi umunsi mwiza tukiri aha abayobozi mwagakwiriye guha ubwisanzure abaturage keretse umuturage waba ugiye gutanga amakuru y'ibihuha niyo mpamvu rero serivisi zimwe na zimwe cyangwa abaturage usanga barakandamijwe n'abayobozi bamwe na bamwe ugasanga ntuvuge ntukorore ntucire ntugire gute wowe urinde uyu Mugitifu nanaguma aho urabuza abantu kuvuga muri uru Rwanda amaye nka data cyewe bajya bavuga ngo agahinda ntikica akagira mubi narumwe hari abaturage ngaho nimumbwire byibura hanga itangaza amakuru ryahageze aho ritageze nyine kaba kandi ibi bibazo iyo byaje nibwo mwihutira kujya kubikemura kuki mudakumira ibi bibazo nimba tuvuga ngo dukumire icyaha kitaraba mukongera mukavuga ngo umunyarwanda nabi ijisho rya mugenzi we kandi atangira amakuru ku gihe nayatanga hagamijwe ko akemuka
keretse ari umuturage yatanze hagamijwe ikindi kintu bana rimara yatanga ba Gitifu akamumerera nabi none arayatanga Gitifu ngo twagushyize muri systeme ngo twagufotoye wamaze mfotora ha service muzongera guha abaturage mu Gitifu ibyo biro mwicayemo ni ibyanyu ubu uyu mu Gitifu ni baramuka banamukuya baramujyana handi mujye munyumvira ibibazo duterwa n'abayobozi baratuzengereje ndakoreye abantu bavuga ngo abaturage barababaye ngo bababajwe niki ngo ntibababaye bari kubabazwa n'uyu mu Gitifu bashyize muri system bari kubabazwa n'uyu babwiye ngo nutazana 10,000 ntango ngo icyangombwa bavuga ngo abantu ntibishimye ati have ariko utampaye icyangombwa ibyo nagukorera uzi ikibazo gihari abaturage ntago bamwe na bamwe baramenye uburenganzira bwabo mu guhabwa service bagombwa mushyira habayobozi ntimubazanire n'amategeko mubabwire muti ibi nibi nibi yubahirizwa ry'itegeko rigomba guhabwa intebe hari mu Gitifu ngo wabaga inyarugenge nawe nk'umwe wambwiraga uyo hari uwaje aratuzengereza turamwirukanira uwo ngo wowe ngo nta muntu ashoboraga kubaka atamuhaya akantu ariko ye bamwe baraza baravuga ati nyamara turubaka yandarwana n'imicanga na sima urumva ati nyamara turubaka arabwiye ati wallahi ntago muri bwubaka nta n'itafari mushyiraho atariki inzu uzinyirayo kandi bamuhaye cyangombwa oya nyine yari yakibimye ati inzu uzinyirayo yarakibimye menya hari ibyo batangira kumurenge urumva ati inzu uzinyirayo arabwiye ati niyo yabarinde ntago muyubaka nta ntago bikunda inote yasenyisa ni ntabanyikenyereyeho mu ntoki nta n'itafari muri bushyireho ari mama shenge ukibambangaraza urumva kibambangaraza rwose umufungara wuzana ati yasenyese bamuteza ari kumwe n'abahungu be bagendana baraho ngaho barekerereje kinjira mu birundi nawe yahanye siri na baba dasobe aramubwira ati wowe ewan ninjya gusohoka muherekeje umufungo ndawurambika ku idirishya itufata kuko nyine yarabizi bishobora kumubaho barasohotse ngo bakigera hanze baba jene abarinjiye ati gihanga turakigufatanya bashaka ibiro byose mu mfungo barawubura barazenguruka ati nge nyamuhaye nonaha kashe muri amvirope umufungo uri hehe barawubura daso ya utwaye kane umva rina babikora bakazana mihangana ntago bikunda umuturage yemerewe gutanga amafaranga ateganywa ni itegeko cyangwa amabwiriza niba hari ayateganya niba hari nayaguhaye nayaguhe nk'umuntu atayaguhaye nk'itegeko kabisa nta bintu byo kumushyiraho agatuna mbwene njyewe nimba kwaka icyangombwa hari amafaranga ngomba kwishyura serivisi ajyanywe ateganywa kuko ibyangombwa biragurwa ukampana na fakitire biragurwa ndishyura kuko mbitanyatanze ateganywa n'itegeko umpe n'inyemeza bwishyu nimba ari nuza gupima aho hantu aze nabwo yishyurwe amafaranga ateganywa n'itegeko naho kumva ko ngomba kuguha amafaranga runaka aho waba wibeshya cyane ibyo na kuko iki muturage uwo uri kutwumva tanga amafaranga ateganywa n'itegeko nimba ari attestation runaka nimba amafaranga ari ugomba kubona izo serivisi ku buntu baziguhe nimba hari amafaranga runaka ugomba gutanga ku bw'iyo serivisi nabwo ateganywa n'itegeko uyatange kuko ntabari bujye muri uwo mufuka w'uwo muyobozi arajya ahagomba kujya nimba rero nta mafaranga ugomba gutanga nibaguhe serivisi nibataguha serivisi jya ku rundi rwego rumukuriye abagitifu bajye baba n'intwari bimerere nk'uyu nguyu utwime uw'Imana Vedaste bari Gitifu w'umurenge wa Nyakiriba mu karere ka Rubavu we yisabiye yanditse ibaruwa rwose yisabira guhagarika akazi mu gihe kitazwi avuga ati njye ngiye gukomeza amasomo yanjye shakaga kubamagaritse nagende yige mu gihe kitazwi kuko ngo atabasha kubifatanya aba rero nabo bigize inzererezi bajye bareka mwebwe muratuzanira abantu bananiranye mukabazana ngo batuyobore bajyana bakubita allo allo yes mwaramutse turavugana nanduherereye ni mu gisherika mu karere kangu murenge wa kazo yes Eric
nyine nago bikwiye nyine ko abayobozi babangamira nyine abaturage pe. Iwanyu se ho bimeze bite? Natwebwe ni neza nta kibazo. Mani shimwe. Aho se mumeze mute? Ni amahoro. Jihadi we. Karame kabiri. Saja ndagukunda ni ukuri kw'Imana. Urakoze n'impamo ya Mungu. Umva mukora ikiganiro kiryoshye ahubwo bose muzamubwire yongera amasaha. Okay. Ariko amasaha cy'amafaranga. Amasaha rwose ni ukuri kw'Imana. Bose mujye mutangira nka saa 12 mutari saa 4 pe. Yego. Oya ntacyo. Tugende. Ni ukuri kw'Imana cyane mumbore mumfashe pe iki kiganiro ndagikunda kirandyohera ni ukuri kw'Imana pe. Oya nta muri wenyine. Muri ya tuzareba bosi azatubwira. Aisha no kuri kw'Imana. Twebwe niyo yatubwira ngo mugeze saa 12 twa twicaya. Hano mu karere kangu murenge wa kazi. Urakoze cyane Eric. Kuze n'uyu. Baraba bari kutwumva ni muhumure. Ni muhumure. Ntari kandi ni radio aro. Aramutse Jihad. Naramutse. Turavugana nandi uherereye he? Ah Jihad kwivuga. Oya wikwivuga ureke kwivuga biri ku ngo oya nibyo rwose ko umutekano wabo yo hari giye bavuga izina bagahita bajya kumushaka. Okay. Merereye mu ako karere ka Nyanza mu murenge wa Kigoma. Aho gikorwa cyabereye dutemo ayo gikorwa cyabereye kabyaru byaje uwa Gitifu murenge. Nubwo byavuze ko nguko bigendeye kuri uko ariko byaturutse ku mukuru w'umudugudu wa Nyesonga. Ahubwo ntibagiye kurukana wa Gitifu cyangwa se bakaba bamufatiye imyanzuro n'uwo mukuru w'umudugudu bayamufatiye. Byagenze gute byahereye? Umudugudu niwe nyirabayazana bishingiye kuki? Uwo mudugudu niwe nyirabayazana abaturage ntabwo bamwiyumvamo. Kuko ntiyagiye gutanga iryo tangwa ku murenge wagira ngo niwe uyoboye Gitifu kandi ari mudugudu uwo mukuru w'umudugudu cyane mudugudu wa Nyesonga. Rwose mva niho ibibazo biba bituruka rwose. Mbese ni ibiki bihari bitagenda bituma bigera kuri urwo rwego? Bigera kuri urwo rwego byaturutse ni abantu nyine bacumbikiye ari abo midugudu nibo amazu nyine mu batifashije bigahera ku byangombwa ngo bamwe bajye kugera nyine bavugurure urabona ukuntu inzu ziba zarashaje bakazizimisha nyine tanga kubavugura bintu ugasanga zaraguye. Gusa icyo nzi cyo ni uko mfite amakuru y'uko ejo na meya w'akarere ka Nyanza azaza sinzi imanza bafitanye nyine. Bazabishakira igisubizo ibyo bibazo. Mu bitekerezo bigomba gutangwa nuko mugomba gufata umwanzuro w'ukuriya muntu wavuze ko abaturage bafite amafoto muri sisiteme bagomba kumwirukana. Yagiye. Haracyahari. Yari byo byose kirakama. None umukuru w'umudugudu agukoresheje icyaha nkande uri Gitifu. Uri Gitifu ari we akuriportinga. Nimo kumva yuko Sedo nimba ari Sedo ES yakoresha icyaha meyo. Nka meya nawe ubwo yari ari mu biro akavuga ati ahubwo byo Gitifu yavuze nibyo. Abantu bajye bicara bumve banakozwe n'isoni. Ntabwo murampunda sinoga. Ahubwo uyu mu Gitifu yakaba yarakemuye ibibazo byatewe n'umukuru w'umudugudu. None umukuru w'umudugudu yateje ibibazo Gitifu. Nawateza ibibazo. Aha.